Hey guys, my people, my brother. Ndagusuje kandi nkwifurije kugubwa neza. Wowe wihebeye itahe iwacu Bliss, wowe wihebeye kandi wakunze igitangaza mu bitangaza. Niby'agaciro kandi komeza udukurikirane. I promise ko nazawema kubagezaho amakuru azaba agezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Rezami, reka amakuru yacu tuyatangire mu gihugu cy'u Rwanda. Aherereye umusore w'umunyarwanda, amazina yitwa itahe iwacu Bliss. Yamamaye mu muziki w'u Rwanda nka Bruce Melodie. Kuri uyu munsi amakuru yacu agiye kwibanda ku itangazamakuru riri muri industry music nyarwanda. Kuri uyu munsi amakuru yacu agiye kwibanda ku muhanzi witwa Bruce Melodie ndetse n'umwe mu banyamakuru bafite izina rikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no muri Afurika muri rusange. Amazina ye yamamaye mu muziki w'u Rwanda ndetse no mu itangazamakuru nyarwanda nka Chita Magic. Chita ni umwe mu banyamakuru bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Bruce Melodie ni umwe mu bahanzi bafite izina rikomeye cyane muri East Africa ndetse by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umwe mu bahanzi bagiye basohora indirimbo zigakundwa haba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. By'umwihariko ibi wabirebera nko ku ndirimbo yitwa Katerina. Ni indirimbo imaze kuzuza abarenga miliyoni 16 bamaze kuyireba ku rubuga rwa YouTube. Nyamara wajya kureba abatuye u Rwanda ugasanga ni miliyoni 12. Ibi bikaba ikimenyetso simusiga ko iyi ngiyi ari imwe mu ndirimbo zafashe imitima ya benshi ku isi. Kuri uyu munsi Bruce Melodie aherereye ku Gisenyi aho yishimanye na timu ye iri kumufasha muri iyi minsi ya 155 AM igizwe na coach Gael Kenny, King Pazzo ndetse n'abandi bagiye batandukanye barimo Element, Prince Keys. Aba ni bamwe mu bagenda bamufasha mu buryo bw'umuziki muri uyu mwaka 2023 ndetse n'uwa 2022 washize. Akaba timu ya 155 AM ifite CEO ya coach Gael aribo bafashije uyu muhanzi kugera kuri byinshi. Collaboration yagiye asohora mu mwaka 2022 Nyora yakoranye na Eddy Kenzo, Total Crazy yakoranye na Harmonize, indirimbo nka Yogati yakoranye na Babo aka 8, indirimbo nka Carnival Table bisobanuye umuturanyi w'igisabo yakoranye na B2C Kampala Boys. Bruce Melodie ibi ni ibikorwa yagezeho ari kumwe na coach Gael cyangwa se ari kumwe na timu ya 155 AM. Bruce Melodie agera kuri ibi ngibi byose yari ari kumwe na producer witwa Made Beat, akaba ari nawe wamukoreye iyo ndirimbo yitwa Katerina twagarutseho ruguru. Ariko kuri uyu munsi ntabwo wakirengagiza ko uyu muhanzi witwa Bruce Melodie gutrendinga gutya, gukundwa gutya, kuvugwa bitarangira kuri uyu munsi. Ntabwo wakirengagiza ko byagizwemo uruhare n'umugabo witwa Element. Element ni umwe mu ba producer bafashije Bruce Melodie ku ndirimbo Ikinyafusa, Moya, Bado, Katapira ndetse n'izindi zigiye zitandukanye Element yagiye akorera uyu muhanzi. Kuri uyu munsi zikaba ari zimwe mu ndirimbo zikunzwe hano mu gihugu cya Rwanda, mu gihugu cya Uganda, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'andi hose yatandukanye ku isi. Ikintu cy'ingenzi wamenya kuri uyu munsi ni uko indirimbo Bruce Melodie aherutse ku recording ari kumwe n'uwitwa Harmonize, ni ukuvuga ngo ni Bruce Melodie featuring Harmonize ndetse n'indi yari isanzwe hari ya Harmonize featuring Bruce Melodie. Ni indirimbo yakozwe na Element. Element ndetse amakuru ahari ndetse amakuru nakubwira by'umwihariko ni uko Element indirimbo yashyize hanze yitwa Kashe ikaba yarakorewe remix afatanyije na Harmonize kunde boy. Harmonize yaragiye bigaragara ndetse nawe ubwe akabyivugira ko indirimbo yitwa Kashe ya Element ari zimwe mu ndirimbo zagiye zimukora ku ndiwe mutima ndetse akaba yifuza no kuba yaririmba muri iyi ndirimbo, akaba ari niyo mpamvu indirimbo yaje gukorwa. Kuba Element yakora na remix na Harmonize ni ikintu cyiza, ni ukuzamura umuziki we ku ruhando mpuzamahanga. By'umwihariko Element yibanda kuri production cyane, ariko n'umuziki bigenze neza ntacyo bitwaye, dore ko Kashe ari indirimbo imaze kuzuza abagera kuri miliyoni 5 views. Ku kibazo cya Bruce Melodie na Chita Magic, reka tukihere mu mizi wera kakanya. Chita Magic avuga ko afitanye ikibazo na Bruce Melodie, ikibazo na ubwe atabasha kuvuga, ariko akongera akavuga ngo Bruce Melodie naramutumiye mu kiganiro, Bruce Melodie ntiyabasha kuboneka, ariko akongera akavuga ko nta kibazo na kimwe afitanye na Bruce Melodie. Aka kanya niba uri umunyamakuru w'umunyamwuga ukaba uri umunyamakuru koko udafite ikintu cyo guhisha, aka kanya wahagurutse ohereza mikoro mu rungi sabe wicara akubaza ibibazo bigiye bitandukanye. By'umwihariko yakubazaga ku bibazo ufitanye na Bruce Melodie bituma imyaka irenga itatu nta gikorwa na kimwe kivuga kuri Bruce Melodie kigaragara kuri YouTube channel Chita Magic. Aka kanya ukibaza impamvu Bruce Melodie akora collabo zigera kuri zirindwi agakora single.
we indirimbo ze wenyine ubwe ku giti kizigera ku munani indirimbo zikagira ubwo zirenga 16 mu mwaka umwe nta post nimwe Chita agira ku Instagram account ye ivuga ngo Bruce Melody coming soon, Bruce Melody katapira is out now, Bruce Melody nyora coming soon. Indirimbo zikarenga 15 uri umunyamakuru usohora inkuru zigezweho. Mu kiganiro Chita Magic yagiranye na Murungi Sabine, ikiganiro cyaciye kuri YouTube channel cyangwa se imwe muri mu bitangazamakuru bikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ikiganiro Murungi Sabine yabazaga ibibazo Chita Magic, ariko by'umwihariko iki kiganiro cya kibanze ku bibazo Chita afitanye na Bruce Melody. Chita yaje kuvuga ko nta kibazo na kimwe afitanye na Bruce Melody, ariko nanone ubwe aza kwivugira ko Bruce Melody kuba yamuvugaho ibintu bibi cyangwa se ibintu byiza ni itangazamakuru. Burya niba umuhanzi akora biragoye ko aka kanya wajya kuvuga kuri Miss Jojo hari Butera Knowless, biragoye ko kano kanya wajya kuvuga kuri Queen Cha ureba umuhanzi nka Marina mugiye kwinjira iby'umuziki asa n'uwabishyize ku ruhande. Chita aza kuvuga ko kuvuga kuri Bruce Melody ubwe ku giti cye abifata nkaho ntacyo bitwaye kandi ni na ngombwa we nk'umunyamakuru kugira ngo avuge kuri Bruce Melody. Ariko wajya kureba ku bitangazamakuru byose bya Chita umwaka urarenga kuri Instagram account nta gikorwa na kimwe kivuga kuri Bruce Melody cyari cyajya kuri iki gitangazamakuru, nyamara ubwe ku giti cye akavuga ko nta kibazo. Indirimbo ya Chris is igasohoka agaposting, Medi agapostinga, The Ben agapostinga, rwose akajya no kuri comment kuri YouTube akavuga amagambo agiye atangaje ati nice song ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, ubona ko aba yishimiye indirimbo z'abandi bahanzi. Byagera kuri Bruce Melody akaryumaho yajya mu kiganiro akavuga ko nta kibazo afitanye na Bruce Melody. Ikintu kibabaje mu kiganiro Chita Magic yagiranye na Murungi Sabine, ikiganiro cyace kuri YouTube channel yitwa Chita Magic, n'ukuntu uwitwa Chita yaje akifata akavuga ngo Coach Gayeli ni umujyanama wa Bruce Melody mu bijyanye n'umuziki, n'umwe mu bagabo bari gufasha Bruce Melody kuri uyu munsi kugira ngo ibikorwa ari gukora bikomeze kugenda neza cyane. Navuga ko ni umushoramari muri industry nyarwanda, navuga ko ari nawe muntu wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda waba warashoye amafaranga menshi mu muziki w'u Rwanda, kuko nujya kureba n'indirimbo The Ben yakoranye na Diamond Platinum yitwa Why, n'indirimbo yashowemo agatubutse na Coach Gayeli. Ubundi umuntu witwa Chita akifata akabwira Coach Gayeli ngo ukwiye kugirwa inama na Bad Drama. Bad Drama ni umwe mu bagabo nawe bashoye amafaranga menshi cyane mu muziki w'u Rwanda, ariko bisa nkaho kuri uyu munsi yatinyemo, yarabiparitse, bisa nkaho yahombye. Bad Drama yakoranye n'abahanzi bagiye batandukanye barimo nyakwigendera Jay Paul, Rest in Peace kuri Jay Paul, yakoranye na Marina akora ndetse n'ubu ngubu baracyakora nakorana na Queen Cha, akorana na Safi Madiba, akorana n'abahanzi benshi bagiye batandukanye barimo Kevin Mbanda ndetse n'abandi bagiye batandukanye bafite izina rikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kuri uyu munsi navuga ko ari umwe muri ba manager batari gukora, kuko nta gihangano ubona cy'umuhanzi ubarizwa muri label ya The Men kijya hanze bikigaragara cyo kuba Chita yavuga yabwiye Coach Gayeli gazagisha inama Bad Drama, nuko azi ko Bad Drama yahombye nta yandi mafaranga nta n'igiceri cy'ijana yakongera gushora mu muziki nyarwanda. Nuna kakanya nkongera nkibaza, niba uri umunyamakuru nka Chita ukaba wifuriza icyiza umuziki w'u Rwanda, ukaba ushobora kwicara kakanya ukavuga ngo umuntu nka Coach Gayeli uri gushora amafaranga mu muziki w'u Rwanda, uri gushora amafaranga mu producer abantu mu gihugu cy'u Rwanda, uri gufasha aba producer dufite bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, agafata umproducer nka Element akamushyira kuri standard iri hejuru, akamuza n'umuhanzi nka Harmonize, agafata umuhanzi nka Made Beat akamuza na Diamond Platinums, agafata umuproducer nka Made Beat akamuza na Inosby, akamuza n'abahanzi bakomeye cyane muri Afrika. Kuri uyu munsi akaba afite producer nka Prince Keys, ni umwe mu producer uri kuzamuka neza, ariko igiye kureba indirimbo yamuzamuriye izina ni indirimbo yitwa Funga Macho. Iyo Coach Gayeli aza kuba adahari biragoye ko kakanya wakizera ko Prince Keys yari kuba ari kumwe na Bruce Melody. Ntabwo wari guhamya ko indirimbo yitwa Funga Macho yari kuba yarakozwe na Prince Keys. Iyi ni imwe mu ndirimbo zimaze gukundwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no muri East Africa, dore ko ari indirimbo imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 2 ku rubuga rwa YouTube.
None kibazo nibaza niba Chita uri umunyamakuru w'umunyamwuga ukaba uri umunyamakuru uvuga ko nta kibazo ufitanye na Bruce Melody, ukaba uri umunyamakuru uvuga ko nta shyari ufitiye Bruce Melody, ukaba uri umunyamakuru uvuga ko nta kibazo na kimwe kiri hagati ku ruhande rwa hagati yawe na Bruce Melody, ukaba wifata ukavuga ngo umanager wa Bruce Melody akwiye kugenda akagisha inama umuntu wahombye mu muziki. Ikigaragara cyo kuri aka kanya, ukurikije iki gitekerezo cya Chita cyo kuba coach Gael manager wa Bruce Melody, ureberera inyungu za Bruce Melody mu bijyanye n'umuziki, kuba ngo yajya kuganira na Bad Drama, nuko Chita ubwe ku giti cye arifuza ko coach Gael yarekeraho gushora amafaranga muri Bruce Melody, narifuza ko coach Gael yarekeraho gushora amafaranga mu muziki w'u Rwanda. Ibi ngibi yavuze bisa nko kuburira coach Gael akamubwira ngo aya mafaranga uri gushora muri Bruce Melody ntagara amafaranga azagaruka. Aka kanya ikintu tugomba kugarukaho tukamenya kandi tukanagisobanukirwa, Bad Drama navuga ko abahanzi yakoranye nabo nawe batumye ahomba ni abahanzi ubwabo, nabo ubwabo bari baramaze kumera nk'abahawe pansiyo, n'abahanzi ubwabo bari bamaze kumera nk'abafashe umwanzuro wo kureka umuziki. Kuri uyu munsi coach Gael, impamvu ngaruka nkavuga ngo coach Gael ni umwe mu bantu bahagaze neza cyane mu industry ya music nyarwanda, afite umuhanzi nka Bruce Melody. Bruce Melody twaramubonye igihe yari afite management, ni umuhanzi wahoze kuri top hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no muri East Africa muri rusange. Bruce Melody igihe yari afite label y'igitangaza yimo Kenson ndetse na Juno Kizigenza, yimenyera buri kimwe arimo ararema team izajya imufasha mu bijyanye n'umuziki. Bruce Melody yagumye on top, dore kandi nabwo indirimbo nka Katapira, indirimbo nka Bado zagiye hanze, izi ni zimwe mu ndirimbo zakunzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda, urabibwirwa n'uburyo zagiye zirebwa kuri social media zigiye zitandukanye zirimo Spotify, Boom Play ndetse na YouTube. Indirimbo zifite zagiye zirebwa n'abarenga miliyoni enye, ugasanga kuri Spotify indirimbo yumvishijwe n'abarenga 800,000. Ari nabyo bifata Bruce Melody hano mu gihugu cy'u Rwanda bikamugira umuhanzi wa mbere wumvwa cyane kurusha abandi ku rubuga rwa Spotify. Ibi ngibi yarabikoreye. Anga mwongera nkagaruka kuri Chita nkakubazani, ese Bruce Melody wumva abaye kuri aka kanya atari gukora na coach Gael yahita arangira burundu? Bruce Melody ni umuhanzi umaze mu muziki w'u Rwanda imyaka irenga 10. Uyu nguyu wa 23 n'umwaka wa 11 turi kwinjira, Bruce Melody ari gukora umuziki nk'uwabigize umwuga. Bruce Melody na 155 cyangwa se coach Gael nta gihe kirekire baramarana, ni buryo wajya kuvuga ngo Bruce Melody natandukana na coach Gael cyangwa se agatandukana na team ya 155 AM bizabimurangiriyeho. Bruce Melody niwe muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ugenda mu modoka ihenze Brabus Cross Country miliyoni 600,000. Bruce Melody niwe muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ureba ufite umuryango byishimanye ku rwego ruri hejuru, ndetse aranabigaragaza kuri social media zigiye zitandukanye zirimo Instagram, YouTube ndetse na Twitter. Bruce Melody niwe muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda wabashije gusohora indirimbo nk'aka inyuma igatrending hano muri East Africa, ku buryo yabashije kuza muri top 10 zo kuri Trace Music inshuro 30 zikurikiranya. Bruce Melody niwe muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda wasohoye indirimbo yitwa Nyura igaca kuri Press Gitoko ikagiza muri top 10 iza muri 3 za mbere buri munsi inshuro 20 zikurikiranya. Nta muhanzi n'umwe hano mu gihugu cy'u Rwanda uragera kuri ibi ngibi. Bruce Melody niwe muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda wasohoye indirimbo zigera kuri 16 mu mwaka umwe, harimo collabo 8, collabo zigera ku 8 ndetse n'indirimbo ze wenyine ubwe ku giti cye zigera ku 8. Ibi ngibi yabikoze mu mwaka w'2022. Bruce Melody ibi ngibi yarabikoze kuri uyu munsi, afite indirimbo zigera kuri 30 yifuza gushyira hanze muri uyu mwaka 2023, ni album ebyiri uzasangaho collabo zigiye zitandukanye: Bruce Melody featuring Inosby, Bruce Melody featuring Harmonize, Bruce Melody featuring Luga, Bruce Melody featuring Omar, Bruce Melody featuring Koffi Olomide, Bruce Melody featuring Fireboy, Bruce Melody featuring Sauti Sol, Bruce Melody featuring Rayvanny. Bruce Melody mu mwaka wa 2022 yashyize hanze collabo
ndirimbo yakoranye na B2C, ndirimbo yakoranye na Eddie Kenzo, ndirimbo yakoranye na Harmonize, ndirimbo yakoranye na Inosby. Izinavuga ko ari we muhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda wakoze kolabo mu bihugu bidukikije bya hano muri East Africa, kandi agakorana n'abahanzi ba mbere muri ibyo bihugu. Les amis, Bruce Melody kuri uyu munsi aritegura gushyira hanze indirimbo, ni indirimbo izagera hanze ku munsi wo kuwa mbere, no kuvuga ngo harabura umunsi umwe gusa kugira ngo Bruce Melody ashyire hanze indirimbo ifite amashusho yatwaye agera kuri miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda, no kuvuga ngo iyi video yatwaye amadolari 20,000,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Ni video yakozwe na Sasha Vibe, navuga ko Bruce Melody iyi video azayishyira hanze ku munsi wo kuwa mbere, akaba ari video yatwaye rwose agatubutse. Igiye gukurikirana uburyo iyi video imeze, video yamuhagurukije hano mu gihugu cy'u Rwanda akajya kuyikorera mu gihugu cy'abaturanye cya Uganda, kuri uyu munsi akaba yarari ari ku Gisenyi akomeza n'ubundi kugira ngo agire uduce tugiye dutandukanye yongera muri video. Reza minda gushimiye wesemo kudukurikira, nibyo agaciro kandi komeza udukurikirane. Iki kibazo cya Chita and Bruce Melody ntago kirangiye, season ya kabiri turaza kuyikomezaho. Nyende Olivier Fernandez, kanda subscribe kuri YouTube channel Bruce Melody Media kugira tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Reza mi please click you subscribe on YouTube channel Bruce Melody Media. Reza mi, see you, love you so much.